Umunezero ku mutima no ku mubiri ku Banyarwanda ndetse n'abanyamahanga mutugana Delis Hotel. Tubafitiye amacumbi meza utasanga ahandi, bar, resitora, tutibagiwe n'ihene yo mu muceri, sauna na massage, piscine nziza yakira abato n'abakuze, salle zakira inama, ubukwe ndetse n'ibindi birori. Tubafitiye n'ibibuga bya basket na volleyball. Delis Hotel duherereye ku Ruyenzi, ugana kuri polisi, umanukira ku kiliziya ni metero 15. Ukeneye ibindi bisobanuro reba nimero ziri kuri ekara yawe. Delis Hotel niyo nge nahisemo. Kuntera ubwoba Moni, ndatwite. What? Ndatwite. Ese umugabo we niba mutararyamana utwite ute kandi? Ese umwana, ese nawe utwite Yesu mu 2023 mwatubwiye ngo azaza nk'igisambo? Moni, namuciye inyuma. What? Umwari wowe umwari waciye umugabo wawe inyuma. Sorry. It's okay. Ntabwo ndi kurira. Byagenze bite rero? Umunsi wa mbere nageze hano, umugabo agashaka kumfata ku ngufu. Si kuyitonda ibyo bintu yagerageje kubikora ate? Nari namwangiye, nanze ko tubikora. Ndamuhunga ndiruka. Umuntu wanyakiriye akancumbikira yaramfashije, ndaryama ndasinzira, buracya ndagaruka. Nyuma rero nsubiye kumushimira. Moni, ushobora kwemera ko yampaye inzoga ari ubwa mbere, naho narangiza ngasinzira akamfata ku ngufu. Ibi bintu papa wabyumvise? Umugore wanjye ntabwo azi ko iki kibazo ngifite. Ndabizi ntabwo azi ko gifite. None se uratekereza ute ndamutse ngiye kubonana nawe bikanga nakora iki koko? Ese wakoresha uwo muti si uguhaye nka dogiteri? Uze turaza kujya impaka bize kugeza ryari? Ikibazo cya mbere nacyumvise, namenye impamvu uriya muti utakoze. Nari uguhaye urugendo runywa, uragenda uriryamira kandi nakuha kondisiyo zawo. Gerageza ari umuti ugenda uwukoreshe uko nguhaye, hanyuma wiyeranje ibyo bintu byirengagiza ubishyire ku ruhande, ugende ukore akazi, hanyuma nawe wumve kuri muzima, uzajye kubana n'umugore wawe ibintu bimeze neza. Kandi ndabizi nimubonana uzambwira. Ahangaha si uhora umbwira, si unyakirira, tuzimuka tujya ahandi, uzanjyana ku yindi hoteli, ntabwo uzangarura ahangaha. Indaya ushobora gushaka itari indaya, ugashaka n'undi mukobwa ubimenyereye, ntabwo ari ngombwa indaya. Okay. Ese ubu abantu bose bakunda indaya? Reka nkwereke rero, ngiye kugira ngo njye mu ndaya, ngiye kwemera mbikorane n'umwari, nashaka nshishemo ijisho. Nabyo nta kintu bitwaye, gusa nyine nimubikorana atabimenyereye sha ntabwo kuko iyo unyweye umva biriya bintu bikeneye cyane, kandi umva ku muntu w'isugi ibyo ni hatari, nawe ntabwo byapfa gukunda ubundi. Bimbereye byiza kugira nibura uretse wumve buretse gake, bimbereye byiza washaka undi muntu ubimenyereye, kuko nuwunywa ko ugiye namaze kuwuhindura utandukanye n'uwa mbere. Uriya mwana w'umukobwa ntabwo umva asanzwe ari isugi n'ubundi akora bakirukanka, n'uwibeshya ukabikora shaka kumufatisha bizakugora. Reka nanjye nkubwize, uzatuma anaguhunga. Maze imyaka Maze yose mu buzima bwanjye nibwo bwa mbere ibi bintu naba ngiye kubikora. Nindamuka mbikoze uyu muti nkawunywa bigakunda, yewe nashaka apfa ariko nakize. Genda ugerageze nta kibazo ho nshuti yanjye, kandi urabizi ko nta kibazo. Ndagiye rero, ejo nagize akazi kenshi ndashaka gutanga ruhuka hakiri kare. Nanjye uramumereye nabi. Allo? Uwo mwanya dufite ntago ari uwo kurira. Iyo ndifite amezi angahe? Hari ibyo nibuka pe. Tekereza. Ntabwo nibuka umunsi nagereye. Umva, umugabo wawe yaba abishaka yaba atabishaka, ishobora kuba ifite nk'amezi nk'abiri. Ubu iyo nda niyo wabigerageza guturagereka gute ku mugabo wawe, abizi neza ko mutigeze muryamana. Nshaka no kumuha akantu. Kumuha iki? Nshaka ko mwiha nkananyimushyira akaba ntabwo ajya yemera ko turyamana. Umva, wamusinziriza, wakora iki, wamubeshya ko mwaryamanye bitanabaye. Shaka uburyo inda iba iy'umugabo wawe. Uranyumva? Bitari ibyo, yaba umugabo wawe yaba papa wawe. Papa wawe noneho uramuzi. Shaka uburyo inda iba iy'umugabo wawe ku mbaraga. Urabyumva? Ndeba hano. Shaka uburyo iba iye ku ngufu. Uranyumva? Ngaho tuzi. Iminsi y'umuriro ni 40, noneho ufashwe ku munsi wa mbere. Ikigaragara cyo ni Imana ntabwo igushyigikiye. Reka ikize. Ntumpere stress, umbabarire kabisa. Urankorakora umwarire ko ariko n'ibicyo ushaka ko nibwira. Umwana kwinginze kabisa. Niba ari n'umwana ukeneye ntawe uzabona mu gihe njyewe ubwanjye ntarabona ko bikwiye, kandi narakubwiye ngo igihe nikigera nzabikora. Ntabwo biranzamo rero. Umwana tuzamubona igihe kizagira tumubone. Ryarize. Tekereza. Igihe ni iki? Oya nta gihe ni iki, igihe ni iki se n'uwo nkoresha. Kandi umwari umenye ko ibintu uri gukora ari icyajyanwa n'amategeko, ibi ntabifata nko kumufata ku ngufu. Ngo iki? Gufata ku ngufu? Ahubwo umenye yuko nanjye ibi uri kunkorera, uri kundisha umubiri, ari ukunyica rubozo. Uzagende kundega nanjye nzakureka. Ndi kukwica rubozo. Ndi kukwica rubozo ndetse ubundi. Urareba se ukabona umubiri utandya? Nukomeze ukurye rero. Nurya se ninde urawongeza? Ntabwo ari weho. Ibyo birakurura umwana, ibyo birakura rwose umbabarire. Ese ubundi umugabo udashoboye kugira ibyo akora inshingano zawe? Ubu none ahangaha nibwo utekereje kunyibutsa inshingano zanjye. Ariko abagabo twararenganye koko. Nashatse kubikora ntiwabyemera, ntiwemera ko mbikora. Noneho wowe ubishake urashaka kumfatirana uko wiboneye. Ese wagiraga ngo mbikore bitandimo? Rero nanjye ntabwo nabikora bitandimo. Byose biva mu bwonko. Uko bitari bikuri mu bwonko nanjye niko bitandi mu bwonko. Byakugiyemo. Ngaho ngwino ubinkiremo. Ngwino ubinkiremo noneho unabyikorere. Ryama niba utaryamye byihorere. Wese umaho wumve ntabwo. Ni ukuri ntabisindisha. Kuva sindakoze inzoga mu kazi utaboresha amakosa. Ntabisindisha ni ukuri. Wese umaho gato gato wumve. Ni ukuri ntabisindisha. Soma wumve kararyoshye. Ni ukuri sine naba nkubeshyeye. Oya se ubu usomye. Kwari isukari? Nyine kararyoshye. Ngaho. Uyu minsi itatu ishize turangije ubukwe, ubu ngubu nibwo wibutse ko ugomba kujya mu kazi koko? Ntabwo ubukwe ntabwo bukuraho akazi. Okay, noneho ngwino tubanze tujye hejuru kuruhuka, hanyuma urebe tugaruka nyine ukora akazi. Ako se uzasobanukirwa ryari akazi n'urugo mu buzima busanzwe? Mu minsi itatu. Iminsi itatu se ni iki? Nzabikora igihe nshakiye, sinkufite ntabwo nagukoreye. Umva rero nakwihanganiye sibyo? Kuko se wagiye wumva. Ariko se ni iki? Ni iki kinumva yo kukigwa? Wavuye urugamba rukaba. Uranshaka iki? Amushinga wagiye umbabarira. Kuki ushaka ko uteka mwinginga? Kuki uteka ushaka ko mwinginga? Nise wagira ngo ugende bite? Nese uragenda nta kintu ufashe? Nta kintu nshaka. Nta kintu ushaka. None ni ukuvuga ko mba naruhiye ubusa. Urangabura se nyine uruhinja? Wanzaniye iki se? Ya, maze birasekeje niba utazi icyakuzaniye. Mu byakuzanye harimo no kunyobora. Kugutekera nkagutegurira no kukuyobora. None ko ntabyo nshaka. Ese uragira mwinginge gute? Uragira mwinginge gute? Umwana. Nta kibazo na kimwe mfite cy'ubuzima. Ukabona ko uzabaho gute utarya? Waje muri iyi nzu ndi umurambo wasanze narapfuye. Ese wanzaniye iki? Njye nakuzanye se ngo nyine duhangane. Nakubwiye ko ntashaka kurya, nakubwiye ko nta biryo nshaka, wanditse nkijya mu kazi. Ubwo kukwitaho kukugaburira no kurya. Ariko uranyitaho kubera icyo ubona. Mu nshingano zanjye ntabwo bireba. Reka tubyihorere. Si waraye mu cyumba cyawe, ntabwo naraye mu ntebe iri joro. Ikindi ushaka ni iki? Umwana, ndakumenyesha ko uhereye none aha ngaha iyi nzu uyibayemo nk'ucumbikiwe, ya gusa nyine uri iwawe, nta nubwo nzakwirukana pe, ariko uzimenye, wiyiteho, ukore buri kimwe cyose nk'umuntu uri kwiyitaho nk'uko bikwiye. Nanjye ndi mukuru nziyitaho. Ese turi guhangana? Wakabimenya se? Ase sheri, basi wampaye agaciro kanyu. Buretse mbere yo kumbwira sheri, sibyo? Umwanya nashatse kuwuguha ntiwawubaha, nanjye rero nyubahira umwanya wanjye. Ese ubundi gukora iki? Nta kibazo, sibyo? Ndavuze ngo ndikura. Sepe wanyumvishe. Umva nkubwize uko wagiye ureka. Umwari, sinzongere kuvuga ngo mvugiremo. Ikindi kandi ujye ubaha nk'umugabo muri iyi nzu. Ntabwo ntunze, ziba, ntabwo ntunze. Njye nditunze aha ngaha ntabwo ntunze. Siba. Siba. Ndavuze ngo siba. Ziba. Ngo nkore iki? Ziba. Ziba. Ziba kandi uzibe. Ndavuze ngo ziba. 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 Ziba aho ngaho. None se Wafashe umwanzuro urigiriye mu rugo, umugabo yakunaniye, yongeye se bya bindi bye? Ariko ntawe wajya ucisha mu cyihangana regana, ntabwo urugo rwawe arwo rugira ibibazo rwonyine. Kubaka bisaba kwihangana, ni ugushishikara nyine. Kandi wenda wasanga ari nawe ufite ikibazo, sinzi nubwo ntabizi neza. Ese ni kuki ufashe icyemezo cyo gusanga ababyeyi? Mbese unsanze ababyeyi cyangwa ndi hano? Sinzi ko ntabwo nyine ndi gusobanukirwa neza. Ubu se hari icyo utabona? Nyine mbwira byagenze bite? Ese ko umuntu ufite ubwoba nka hari ibintu ari igikuba cyacitse? Varize yanjye yaguteye ubwoba? Oya si ubwoba, ariko nyine inteye amatsiko nyine. Fora rero. Fora iki? Fora icyabaye. Sinjyamenya ibintu byo gufora. Nyine mbwira habaye. Ari ukuri no gutekereza ngo ukekeranye. Yongeye kugukubita se basi? Nkaho ndi guseka. Ntuse nyine sobanure. Okay. Cyakora izina ni ryo muntu. Shema. Iki? Shema. Sibyo uri kumbwira ni ibiki? Ntabwo ndi gusobanura. Ni ibiki uri kumbwira? Ese ubwo nta nubwo uri no gukeka ikintu cyabaye. Ngufashe. Nyine mbwira, njyewe ibintu by'amashengo ntabwo njya mbimenya. Birasa nubwo twabanye mu buryo budasobanutse, ibyo nakoze byose nabikoreraga ababyeyi banjye, ariko kubana nawe mbonye ko bitagishobotse, kuko nturi kuma agaciro nk'umugore wawe. Nukenera ko twongera kubana ntabwo uzigera wongera kumbona, kuko ubu nagiye. Ugire ibihe byiza. Igendere, igendere pe, birakwiye kugenda. Nanjye ndabizi ndi ikigwari, ndi umugabo utuzuye, ariko ntabwo wari ukwiye kugenda utanansezeye byibura. Kumbwire ko ugiye turebana imbona nkubone. Ngiye kukubwira akantu keza. Okay, harambwira. Mfite amatsiko cyane. Ninginga rero. Washambwira abantu. Bwira nukuri ndakunda kuzanira ka kave. Shaho mbwira. Mfite Shema muto mu nda. Utishimye? Ivuriro Zahuka tugufitiye imiti ivura indwara zitandukanye, harimo nk'indwara ya amibe ku bantu bibonaho ibimenyetso nko kwishimagura umubiri wose, kwituma nabi, constipation, gutumba mu nda nyuma yo kurya ukagugara ukabyimba, cyangwa se kuba wamara koga ukumva utuntu tw'uduheri tugenda tukujombagura tumeze nk'uduhwa. Ivuriro Zahuka nanone tugufitiye imiti ivura ama infection ku badamu bagira ikibazo cyo kwishimagura mu gitsina, kuzana utuntu tw'uduheri nyuma ku gitsina, kuribwa mu kiziba cy'inda ndetse no kuzana ibintu by'uruzi mu gitsina n'imihango ihindagurika. By'umwihariko ivuriro Zahuka tugufitiye umuti witwa Kidume Power wongera ingano y'igitsina cy'abagabo mu buryo bwizewe. Kidume Power rero irizewe 100%. Tuvura abagabo n'abasore bafite ikibazo mu bijyanye no gutera akabariro barangiza vuba n'abafite ikibazo cy'ubushake buke. Tubavura indwara z'igifu ndetse n'indwara z'uruhu zitandukanye. Aho ni mu ivuriro Zahuka. Oya wirira, oya bishavu.